Tubaye ikaze mu kiganiro Cafe Sport. Uyu munsi tugiye kugaruka ku ishoramari mu mupira w'amaguru cyangwa se mu ruhago mu Rwanda. Ese amakipe abayeho ate, ajyana gute cyangwa se akorana gute n'abandi bafatanyabikorwa by'umwihariko kubafasha gushyira mu bikorwa zimwe muri gahunda zikenera amikoro amakipe yacu rimwe na rimwe aba adafite. Ese amakipe makuru yo abayeho ate n'ubundi asanzwe afite ubundi buryo bwo kubaho? By'umwihariko hari amakipe abiri, ikipe y'ubukombe ku bikombe, hakaba n'ikipe nkuru mu myaka hano mu Rwanda aherutse gusinya amasezerano n'abafatanyabikorwa, ariko mu buryo busa nkaho bwatunguye abantu kuko ni umufatanyabikorwa n'ubundi wari usanzwe akorana na Ferwafa cyangwa se n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda. Byaje guhinduka gute? Ese koko inyungu ziri hehe? Turaje rero tubirebere hamwe mu kiganiro cyacu Cafe Sport kuri uyu munsi. Njyewe nitwa Eddy Sabiti, nkaba ndi kumwe n'abatumirwa banjye. Ndi kumwe na Rashid Habinshuti, akaba ari marketing manager cyangwa se ushinzwe gushakira navuga imibereho cyangwa se no kwamamaza ibikorwa bya equipe. Akaba ari ubwa mbere tubanye hano mu kiganiro. Urakoze cyane kubana natwe Rashid. Mbanje kubashimira ku butumire mwanumiye. Kandi mu by'ukuri nk'uko mubivuze ni nge ushinzwe marketing na mobilisation muri equipe ya Kiyovu. Turi kumwe kandi na Kasa Mbungo André. Coach, ikaze kuri televiziyo Rwanda. N'ubwa mbere tubanye mu kiganiro Cafe Sport, ariko si ubwa mbere kuri televiziyo Rwanda. Ntabwo ari ubwa mbere muri televiziyo Rwanda. Ni ukuri kanshimira Imana kwanza impa iyi opportunité yo kuba naza hano. Hari benshi ushobora kuba washatse gutumira ariko niho batumira, ariko uhitamo jewe. Nawe ndagushimiye kuko ntago kenshi byoroha kugira ngo ubone cyangwa uhitemo n'indi uza kuza. Ni ukuri hari benshi nk'uko nabivuze, hari benshi baba bifuje kuza, hari benshi baba wifuje ko baza, ariko no munsi n'igihe uri hano. Imana ishimwe rero. Coach, by'ukuri wenda abantu rimwe na rimwe bumve barumva ko ahanini abacoach tumenyera abantu baba ari vibrant cyane, ariko coach wenda turaza no kubigarukaho tumenye impamvu y'ubwitonzi cyane bwa coach n'ukuntu ajyana rimwe na rimwe ubundi buzima bwe n'akazi ke. Turaza nanone kubyumva mu kanya. Turaba turi kumwe n'undi mutumirwa, akaba ari Farjala Ndagano, umuyobozi wa Azam Media hano mu Rwanda. Nawe tuza kuba turi kumwe dusobanura neza ku bijyanye n'ubu bufatanye hagati ya Kiyovu Sport ndetse na Azam ndetse na APR FC. Reka wenda mpere kuri Coach Kasa. Coach, mu by'ukuri umupira w'amaguru mu Rwanda umazemo igihe kirekire, ariko coach wenda duhereye 94 95 ubwo imikino yatangiraga 95 nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, abantu batangiye nta mikoro bafite, ariko passion yari hari, urukundo rwo gukina rwari ruhari. Umuntu akibaza ati icyatumye abantu bahaguruka nta mikoro ahari. Uyu munsi muri 2019 ahantu igihugu kigeze kiyubaka wavuga ko amikoro ahagije, ariko coach ikibazo cya mikoro gikomeza kuvugwa ndetse no makipe makuru. Urakoze. Nk'uko bivuze, inyuma ya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 ibintu byinshi byarasenyutse. Ari sur le plan humain naho abantu benshi barapfuye, ku buryo n'abasportif benshi bagize byabagezeho. Hanyuma iyo urebye n'amafrastructure ukuntu yasenyutse, ibyo byose biratuma ibyo byose biragaragaza ko habayeho ubushake, habayeho mbese uburyo bwo kugira ngo abantu bazamuke muri ntuza, bashaka uburyo na siporo yakorwa. Ariko iyo nk'uko bivuze, iyo ndebye kuva muri 1994 nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, izindi departement cyangwa ibindi bice, izindi sectors mu gihugu byateye imbere cyane, ari mu bukungu, ari mu mashuri, ari no mu buvuzi, byateye imbere cyane. Ariko muri sport navuga ko atari cyane. Muri sport urugendo dufite ni rurerure cyane parapo y'abandi aho bageze. Ikibazo effectivement gishingiye kuri ubwo bukungu, ikibazo gishingiye mu buryo dutegura ibintu byacu.
ibyo ngira ngo turaza kubiganiraho mu buryo burambuye. Twagize ikibazo mu miyoborere cyane mu buryo tugomba gutwara ibintu byacu, ku buryo kugeza uno munsi, kugeza uyu munsi turacyahabwa inkunga ituruka muri leta, ituruka mu buyobozi. Kugeza uyu munsi ngira ngo u Rwanda nirwo ruri mu bihugu ngira ngo bikeya bihabwe inkunga iturutse muri leta kugira ngo habeho fonctionnement ya sport muri muntuza itari no muri development gusa. Ubundi byagombye kujya muri development, byagombye kujya muri planification, byagombye kujya muri infrastructure, ariko none kugeza no muri fonction ya sport turacyahabwa inkunga. Nuvuga ko ntabwo twize kuroba ngo tubone ifi, ahubwo baracyaturobera kugira ngo dushoboye guhazwa n'amafi. Haracyari ikibazo cyane. Haba inshuti rero, Kiyovu Sport ni imwe mu makipe akiroberwa ifi, cyangwa se kugeza ejo bundi hano ni Kiyovu Sport hari amafaranga mukura ku rwego rwa leta, akaba ari mukorana n'urwego rwa leta. Sinzi igihe kirageze kugira ngo abantu bacuke. Nk'uko bivuze koko Kiyovu Sport ifite umufatanyabikorwa ni akarere ka Nyarugenge. Akarere ka Nyarugenge ni urwego rwa leta, birumvikana gafasha Kiyovu mu rwego rwa mobilisation, mu rwego rwo kuzamura siporo mu karere ka Nyarugenge. Birumvikana koko Kiyovu iracyafashwa n'akarere, ariko nk'uko bivuze igihe kirageze. Ubundi ahandi umupira ni business, ni ukuvuga ngo igihe kirageze yuko abashoramari, kampani ziri mu Rwanda zikora ibintu bijyanye n'ubucuruzi zireba uburyo zakorana n'amayikipe kugira ngo iyo siporo izamuke, ariko nabo babashe gucuruza, babashe guprofita babafana amayikipe afite, kuko hano hari amayikipe afite abafana benshi bashobora gukonsoma, bashobora kuba iza business izo kampani zirimo zababyaza umusaruro. Byanatuma wenda ayo mafaranga koko leta ishyira mu mayikipe hari ibindi yakora, cyangwa se akazamura urubyiruko mu zindi ngeri nyinshi. Ni ukuvuga ngo koko igihe nk'uko wari uvuze kirageze, yego, ariko nanone hari amayikipe amwe n'amwe ureba ugasanga leta idashyize amafaranga ayo makipe ntiyabaho. Turaza kureba rero amakipe ni ayahe, ese koko byashoboka ko aya makipe acuka, ese barayacukisha igihe kimwe cyangwa se biragenda gute? Reka mpe ikaze nanone umufatanyabikorwa wa Kiyovu twavugaga mu kanya, akaba ari Azam, akaba ari bwana Farajala Ndagano. Ikaze kuri Televiziyo Rwanda. Murakoze cyane Sabiti. Mu kanya nahoze mvuga ku bijyanye n'imibereho y'amakipe. Mwebwe mwaje mu Rwanda nka Azam mutaje gufasha amakipe ku giti cyayo, mwaje mufasha umuryango mugari wa Ferwafa, ngo ni ukuvuga uhereye kuri komite nyobozi ndetse n'abo banyamuryango kugera hasi. Ariko ibiganiro mwabigiranye n'urwego ruyoboye. Umuntu utaramenye icyajyanye Azam kigaruye uyu munsi ni ikihe? Icyajyanye Azam mukuramo akarenge nyuma y'imyaka 2 n'igice 3 hafi, ni iki cyabajyanye, wenda kugira ngo abantu banibuke icyajyanye Azam? Urakoze cyane Sabiti, nkuko wari uvuze, ibyo wavuze nibyo. Azam yabanje gukorana na Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda, bivuga ko yakoranaga n'amakipe yose harimo n'ubuyobozi, ariko kontra yagomba kumara imyaka 5 nkuko bivuze ntabwo yarangiye, kuko twayishoje tumaze imyaka 4 dukorana. Tuyisoza kubera ko twabonaga ko ibyo twifuzaga kugeraho muri ayo masezerano tutabigeragaho, cyangwa se bitatangaga icyizere ko ibyo twateganyije kugeraho mu myaka 5 tuzabigeraho, ahubwo tukabona ko byajyaga mu gihombo. Ariko kandi Azam nka company nyarwanda ifite n'ahandi ikorera atari mu Rwanda, siporo ni kimwe mu bintu twumva ko tugomba guhora dukorana nayo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kuba rero bitarakunze cyangwa ngo bigende neza hagati ya Azam na Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda, ntibyabuzaga ko dushobora gukomeza gukorana na siporo mu buryo bw'umwihariko nkuko twanabivugiye muri studio, dukoranye n'amakipe se cyangwa se n'ubundi buryo. So rero twahinduye uburyo, turavuga reka dukorane n'amakipe ku giti cyayo,
turebe umusaruro twifuza ko dushobora kubona niba byaranze hamwe wenda muri ubu buryo bishobora gukunda kandi tukaba dufite icyizere ko amakipe tumaze gutangira gukorana nayo bishobora kuzatanga umusaruro mwiza. Iyo uvuze ibyo mwasabaga Ferwafa mu magambo asobanutse, ibyo mwasabaga ni ibihe? Ni iki mwasabye Ferwafa itabahaye? Nk'uko bivuze reka ngerageze kubivuga mu magambo wenda ashobora kumvikana. Azamu kandi sinibaza ko ari Azamu gusa, n'indi kampani yose yashora mu mupira w'amaguru iba ifite intego ishaka kugeraho, cyane ko turi mu bucuruzi. Kampani ibifite ubucuruzi ikora, ibishaka kumenyekanisha ibikorwa byayo, ibishaka gucuruza, ibishaka ariko no gukuza izina ryayo kandi mu buryo bwiza, mu buryo buri positif, reka mbyite gutyo wenda. Ibyo iyo ubonye ko byose utarimo urabigeraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi, uhitamo gukuramo akawe karenge, kuko iyo wiyemeje gukorana n'umuntu, iyo uwo muntu agize ibibazo cyangwa akagira uko yitirirwa ukundi, nawe bigukoraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iyo ni inzira imwe, ariko iyindi nzira, iyo wa musaruro washakaga kwa kumenyekana, kwa kugurisha, ubona ko nabyo bitari kugerwaho, ubwo nabyo ufite ingamba wateganyije, ariko byumvikane zigomba kuba ziri muri ya masezerano mwaragiranye. Ibi nta nubwo mbivuga wenda gusa ku mikoranire ya Azamu na Ferwafa cyangwa se Azamu n'amakipe bashobora gukorana nayo n'indi kampani yose, ariko ni mu buryo bwa rusange kumenya ngo hari ikintu gisa nkaho kibura cyangwa se cyabuze, ariko gishobora no kubura no ku bandi. Nimo ndashaka ijambo ryiza ryatuma byumvikana mu Kinyarwanda, ariko Abongereza nibo babyita ngo ni ownership. No kuvuga ngo kubigira ibyawe cyangwa kubigira ibyawe. Jewe nje nka company hari ibyo nshaka twumvikanyeho kimwe, bibiri, bitatu. Ibi ntabwo bigomba kuguma ari ibyanjye gusa, nawe ugomba kubigira ibyawe kugira ngo umfashe kugera kuri bya nyungu zanjye. Iyo rero aho ngaho uhagenze gakeya, ubwo giye mpitamo kunyura mu yindi nzira inshobokera. Ndumva mu magambo make ariko nabisobanura. Rashid, ndagira nkubaze, Kiyovu nk'umunyamuryango wa Ferwafa, ubwo turavuga Ferwafa ariko si biriya biro biri hariya Remera, turi kuvuga umuryango mugari, kandi ni namwe mutora iriya komite executive, ntabwo yishyira hariya. Ibyemezo nk'ibyo ngibyo bifatwa mu izina rya Ferwafa, umuryango mugari. Mu gihe cy'imyaka 3 Azamu yakoranye na Ferwafa, mwebwe nka Kiyovu mwiyumvaga nk'abantu iriya deal cyangwa buriya bufatanye bwa Ferwafa na Azamu bubareba nka Kiyovu, hari icyo busubiza ku bibazo byanyu? Hari amafaranga mwagenerwaga kimwe n'andi makipe, ariko se mwumvaga ko biriya bibareba? Ikintu cya ownership avuze, namwe mwumvaga ko Azamu ari umufatanyabikorwa wanyu binyuze? Cyane byaraturebaga, kuko Ferwafa mbere yuko isinya amasezerano na Azamu habayeho inteko rusange ya Ferwafa n'abanyamuryango nyine bari mu makipe, habaho kubereka ngo kontra izaba imeze gutya, ibisabwa ni ibingibi, izubarizwa ni ibingibi. Ibyo ngibyo amakipe yose yari dakora kugira ngo Ferwafa isinye amasezerano. Ahubwo wenda nkuko umuvandimwe Faraja yarabivuze, uburyo amasezerano yashyizwe mu bikorwa nyuma yaho wenda ari bitaragenze neza, bikagira ingaruka ku makipe ari bo abanyamuryango. Muri iyo myaka ine hari ingaruka nyine aya makipe yagiye ahura nazo, bigendanye n'uko wenda bitashyirwaga mu bikorwa nk'uko bisabwa. Icyo ni kimwe. Wenda ikindi cya kabiri ngiye mvugiraho, kuba siporo yo mu Rwanda yarazamutse, kuko match zo mu Rwanda Azamu mu masezerano afite yarazerekanaga match amakipe yakinaga, berekanaga imikino. Kwerekana iyo mikino biri muri kimwe cyazamuye, navuga urwego wenda rwa football yo mu Rwanda n'abakinnyi bacu kumenyekana ku rwego rwa Afurika muri kano karere, ku buryo inyungu twabikuyemo nk'amakipe nuko twagiye tubasha gusohora abakinnyi bakajya gukina ku rundi rwego rwo hanze. Ni ukuvuga ngo rero ayo masezerano yego mu gihe yari ariho ekipe zarabimenyeshejwe, ahubwo wenda ibitaragenze neza nkuko nabikubwiraga, nongeye mbisino byagize ingaruka ku makipe, no guseswa nanone byagize ingaruka ku makipe, kuko ibyo amakipe yahabwaga ntabwo yabibonye, byarahagaze. Yego twebwe nyine habaho iyo plan B, tujyana amasezerano ku ruhande rwacu na Azamu, ariko wenda andi makipe atarabonye amasezerano cye cyangwa wenda atarabonye abandi baterankunga, urumva ko yabiguyemo, uko navuga. None Coach Kasa, amakipe twazo tuvuga ku mibereho y'amakipe, wowe ufite avantage kuba umupira mu Rwanda warawutojemo urimo, ariko icyo gihe wowe wari uri muri Kenya,
utoza muri Kenya. Azam irimo irakorana na federation mu Rwanda. Hari ndi hano ntabwo nayo yari ihari. Ariko wenda nyuma y'umwaka umwe nibwo wagiye. Hari ijambo avuze Habinshuti avuga ngo umupira wacu warazamutse. Arabivuga nk'umuntu uri mu Rwanda, ariko wowe by'umwihariko uri muri Kenya mu karere n'ahantu Azam wenda izwi cyane yanamenyekanye cyane mbere ya hano mu Rwanda. Ibyo Habinshuti avuga niyo maso abantu bari hanze y'u Rwanda barebanaga n'u Rwanda. Hari kiyongereyeho nk'umutekinisiye. Yewe ndahera mbere gatoya. Nkunze umuvandimwe ukuntu bivuze ati twe turi company cyangwa turi Azam ishaka inyungu. Bari muri business. Nuvuga ko n'amafaranga bashyiraga muri Ferwafa, ariko bashaka ko Ferwafa nawe yagira icyo ikora kugira ngo nabo babone ukuntu bacuruza ibicuruzwa byabo. Yewe twagombye gutekereza siporo yacu nka business. Twagombye kwitekereza mu buryo ishobora kwitunga, ishobora kwihaza. Gute? Kuko iyo ndebye mu myaka kuva nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 kugeza uno munsi muri 2020, ekipe ziracyadepanda ku baterankunga cyangwa ku bafatanyabikorwa biturutse mu buyobozi cyangwa muri leta. Aho hantu rero giwe nkavugane turebe uburyo bakoresha. Nk'ubu Azam ishobora gufata amafaranga igashyira amafaranga muri APR, igashyira muri Kiyovu, igashyira no muri basket, ariko noneho igatekereza ati amafaranga ashoye hano muri bo bafite imibare ifatika ibabwira ati amafaranga dushoye hano azadufasha kubona umusaruro runaka mu bicuruzwa byacu. Niba bitagenze bityo bazavamo nkuko babigenje muri Ferwafa. Noneho n'ama club yagombye gutekereza gutyo. Niba uno munsi twicaye tukaba dufite budget ya miliyoni tufate 200, eske aya mafaranga tugiye kwinjecta muri iyi business tuzayakuramo inyungu? Niba bitagenze gutyo twagombye kwitekereza, kuko ama ekipe yose mu Rwanda nta nimwe iragaruza amafaranga yakoresheje mu myaka 20 irenze. Uzakora iyo ntuze research uzambwire uti hano waribeshye. Ati ekipe yakoresheje miliyoni 800 ariko mu mwaka yayinjije miliyoni 600, twungutse miliyoni 200. Noneho ngereranije no hanze no muri Kenya aho narindi bagize ikibazo cy'ubukungu biturutse ku sponsors wagiye ya sponsorizaga federation sadi championnat yo muri Kenya. Noneho akasponsoriza na 2 club zari populaire ni Gor Mahia na FC Leopard watozaga. Ariko noneho hazamo ikibazo kidaturutse mu ma club cyangwa kidaturutse kuri federation, giturutse mu buryo bwa mbese uburyo bari bukorane na guverinoma y'Abanyakenya. Bavuze ibintu by'umusoro, ariko iyo ntuza Sport Pesa yari company yahawe umudari ko ariyo yatanze umusoro neza mu mwaka ushize. Ukumva ukuntu mu mezi 6 habayeho ikibazo cyo kudasora. Urumva ni ibindi biri inyuma umuntu atamenya, ariko iyo ushatse kubimenyera wawe nabimenya nabyo. Ariko noneho bakuramo akarenge, byateye ikibazo izo club ebyiri na championnat yose, ku buryo ubu niyo ndabwira batangi bari muri 23e journée, je crois niba ntibeshye 23e cyangwa 24e journée, harimo no 22e journée harimo equipe imwe imaze kuvamo yitwa Sony Sugar. Urumva ko deja byanze iyo yerebuze ati biranze. Rero iyo cyane ibyo bintu bigaragarira cyane muri Afrika, mbere yuko tubona umuterankunga twebwe ubwacu tugomba kwicara tukabara ni iyihe ntego dufite. Nyuma yo kuvuga ati ni iyihe ntego dufite, kugira ngo tugire kuri iyi ntego
tugomba kunyura mu zihe nzira. Noneho niba dushaka kugera muri iyo ntego, ubushobozi dufite n'ubuhe butugeza kuri iyo ntego? Ni imibare. Siporo muri iyi minsi ni imibare. Ni nko kuvuga ati ndashaka kubaka inzu, ndashaka kubaka inzu ifite nivo imwe, ugomba kubara ikakubwira ati estimation ufite kugira ngo ushobore kubaka iyi nzu ni aya mafaranga, utayafite ntabwo uzarangiza iyi nzu. Ariko noneho club zacu zijya muri competition, zikajya muri iyo ntuza, zikubakwa muri ibyo bintu, bavuga ati dufite budget izarangiza shampiyona ingana na miliyoni 100, 200, 300, 400, ariko izo ufite ni zingahe? Ufite umuterankunga uzagutera inkunga kugeza ku ruhe rwego? Wowe ni igiki uzakora kugira ngo umuterankunga yishimire ko nawe yungutse akongera amafaranga? Ni imibare. Nta kintu ntazaririho ubu muri ibi bihe turimo muri 2020, ntazaririho, nta bya bindi yo kutomboresha kabisa. Ni imibare ugomba kwicara ukaba noneho bikakorienta. Iyo mibare ni ikorienta uburyo uri ugere kuri za objective, strategy uri bukoresha, byose ni imibare. Nta kintu na kimwe kiza paraza avuga ati giye mfite miliyoni 20 uno munsi kandi muri budget yanjye mfite 400 ngo noneho ndi bujye mu kintu n'ukwishora mu kintu utarazarangiza. None iyo mibare Farjal, urumva imibare Kasa agarukaho, nagira ngo mbwire imibare mwabonye ko bitari kuvamo nkuko abantu babivuga, mwabonye bitari kuvamo hagati yanyu na Ferwafa, muhitamo gukuramo kanyu karenge hakiri kare, imyaka 5 itaragera. Uyu munsi mwafashe icyemezo cyo kugaruka mu kibuga mu bundi buryo, APR FC ndetse na Kiyovu Sport. Nyuma y'imibare mwakoze ahantu ibintu byapfiriye kuri Ferwafa muri rusange, nihe mibare mwakoze rero mubona ko bizavamo kuri APR FC ndetse na Kiyovu Sport? Wenda hakiyongeraho n'indi kipe ya basketball nayo ihari. Andi makuru dufite nuko hashaka ko hari abandi bantu muri kumvikana. Noneho umuntu yavuga ko ubu ngubu muje mufite izihe ngamba, aho mwanyereye ni hehe mubona ko hano ntabwo tuzanyerera? Kandi unatubwire kubera iki APR, kubera iki Kiyovu Sport? Urakoze cyane Sabiti, reka mpere mu kongeraho gatoya uko coach Kasa abivuze neza cyane. Turi mu myaka y'imibare, ibintu byose ni imibare, nta bintu biza bikakugwirira bivuye aho ngaho. N'umuntu uza kugira icyo agufasha cyangwa se mukorana, ariko areba ku byo usanzwe ufite, akareba na gahunda ufite n'icyerekezo ufite. Ingamba byo ntabwo ari ibintu bigoye cyane ku ruhande rwa company, abazamu nibaza ko n'izindi zose ingamba ziba zisobanutse. Ndashaka iki n'iki, ukambwira ati iki nakigukorera, nitwagikora tuzakomeza gutya, nitutagikora tuzavamo gutya. Izo ngamba ziba zihagije. Tuba dufite ibiturinda igihe ibyo twumvikanye bitagiye mu bikorwa, ariko ikiba kigamijwe byumvikana neza ni inyungu uko byagenda kose. Kubera iki Kiyovu, kubera iki APR? Izo nizo twahereyeho ku mpamvu ishobora kuba yumvikana cyane. Iya mbere ni ukuvuga ngo twebwe nka company nka Azam ibyo twifuza turabiganiriye, tubonye ko iyi kipe iri tayari kubishira mu bikorwa, dushobora gukorana tukazamukana. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, nka company nanone dufite uburyo dukoramo business, twumva tugomba gukoramo business. Hari abantu tubona ko dufite icyerekezo kimwe, hari nabo tubona ko tudafite icyerekezo kimwe. Iyo rero tubona ko inzira yawe ifite aho ihuriye n'iyacu, iyo iba ari intambwe ya mbere tuba duteye. None tukumvikana mu buryo rero bw'inyungu, uradukeneyeho ko tuguha ibimeze gute, natwe tugukeneyeho ko duha ibimeze gute, tukabona ko biri mu murongo umwe, ubwo tukajyana nabyo. Ntabwo rero twavuganye gusa na APR FC na Kiyovu FC mu mupira w'amaguru, twavuganye n'amakipe menshi, turacyanavugana n'andi makipe, ariko abo twahuje iyo myumvire n'icyerekezo kandi mu buryo bwihuse byabaye APR FC na Kiyovu FC, niyo mpamvu twasinye. Ndagira ngo nkubaze ikibazo cy'inyuma y'irido, ariko nkikubarize mu ruhame. Ikipe ya APR FC nyuma n'ubwa mbere mu mateka ya APR FC yambara umwambaro uriho umuterankunga. Ni ikipe isanzwe ifite mikoro yayo ku bijyanye n'imibereho hano mu Rwanda. APR FC ifite uburyo ibayeho, ikibazo cya mikoro twavugaga ntabwo igize ikigira. Ndagira ngo udufashe, simvuze ko tubwira byose,
byari byoroshye cyangwa se byagenze gute kugira ngo APR FC muyizane cyangwa se mwumvikane mujyane muri uwo murongo wo kuba yakorana n'umuterankunga? Sindi buvuge ngo byari byoroshye cyangwa se byari binakomeye, ariko navuga ko byari bimeze neza, byari smart mu yindi mvugo. Icya mbere ni uko natwe nka kampani mbere na mbere bidutera ishema kandi byadushimishije, kandi nk'uko bivuze wenda turi aba mbere, ubwabyo ni ishema. Ariko ni ishema mu buryo navuze dutangira, nka kampani birenze gusa kuvuga ngo nashoye amafaranga runaka mu ikipe kandi nzacuruza mbone amafaranga yiyongereyeho. Icyo ni kimwe mu nyungu, ariko hari inyungu umuntu atashira amafaranga ariko ibikomeye. Ndisanisha n'irihe zina, ndisanisha n'ihe kipe. Icyo ni ikintu gikomeye cyane kuri kampani, cyane cyane kampani navuga ko zitangiye gukura cyangwa se zimaze gukura. Uwo mukorana ushobora mu by'ukuri si buri gihe ko ubona inyungu y'amafaranga, ariko hari rya zina ryawe riri ku ruhe rwego. Iyo umuntu yumvishije iri zina kubera uwo mukorana abishira mu kahe gaciro. Hari ibintu twagiye tumenyera mu byagiye biba umupira na coach wenda bitubwira no muri Kenya, ariko nano mu Rwanda amakipe ibintu bijyanye n'uburozi n'urugero cyangwa ibintu bitandukanye by'amafuti biraho ngaho. Iyo ikipe imaze kugira izina rinini muri yo ry'ikintu kibi, ntabwo byoroshye ko wowe nka company waza kwisanisha nayo ngo mukorane, nubwo waba uri bwunguke amafaranga, ariko icyo kiba gikomeye. Rero tugarutse nko kuri APR, ubwo ndaza no kubibuza na Kiyovu, ariko mpereye kuri APR ko ariyo twasinye mbere, ukareba ikipe uko izwi ni ikipe ya gisirikare, discipline ikoreraho, ariko ukajya no muri performance yayo uko yitwara, ibikombe itwara, amateka ifite, byose ni ibintu wari wese yakwifuza kuba yajyana nabyo. Rero gutera intambwe yo kuganira bakatwumva, natwe tukabumva ku byo bashobora kudusaba, tukabona turabihuje na za ndangagaciro twavugaga nka company twibonamo twifuza, tukabona ko nabo bazifite, yewe hari nizo baba bafite twakifuje, ariko nyine nkuko navuze ni ikipe ya gisirikare. Ibyo byose bituma twumva ko twakorana nabo. Iyo rero hawemo kumvikana noneho mu bisanzwe by'amasezerano, ibyo biba ari byiza by'akarusho. Kuko aho ngaho nanone niho ruzingiye. Hano hari ama companies menshi akora business yanabatanze rimwe na rimwe mu kibuga, kibaza se abasirikare, buri muntu ajya kwicarana n'abasirikare ukabumvisha ko mugiye gukora business, ese umuntu akomanga hehe, bitangira biti? Kuko urumva ibyo ni bimwe mu bibazo abantu bibaza. Azamu ni iki mu by'ukuri yabwiye abasirikare kugira ngo bumve ko club ishobora kujya muri mode ya business, kuko binjiye muri business. Icyo nicyo kintu n'izo mpungenge, kuko umunsi hari mwebwe, ariko club ishobora no gukorana n'abandi. Tubona ama club yambaye mu gatuza, abandi bambaye hano ku ntugu, abandi hari n'ahandi ubona bambaye no ku makabutura. Ni ukuvuga ko umuntu waba yifitiye business yumve ko ntacyo agomba gutinya. Wenda ntabwo mpagarariye APR ku buryo nayivugira mu buryo bafata decision zabo. Wowe mu businessman ubwira bagenzi bawe. Yes, ariko icyo navuga, ubwo ndavuga ku bijyanye n'ibiganiro twagiranye. APR hejuru yuko ari ikipe ya gisirikare, ishobora guhamya ko iri mu ekipe afite ubuyobozi nka ekipe, apana gisirikare, nka ekipe ifite ubuyobozi mu by'ukuri buhamye, buri ku murongo cyane. Buri muntu azi icyo ashinzwe. Voilà, iryo niryo jambo ryiza. Buri muntu urimo azi icyo ashinzwe. Ntabwo mujya kuganira kontra y'umupira cyangwa se uko mushobora gukorana ngo batangire kubwira inkuru z'ikaho y'ahantu runaka cyangwa z'iki. Ni icyo ngicyo, ni kirashoboka ntigishoboka. Niba umuganira agomba kugira consultation akora kuba mukuriye, arakubwira ati reka ndeba bankuriye ejo cyangwa ejo bundi nzaguha igisubizo, ubwo ejo bundi uzakibona nkuko yabikubwiye kandi mukajya imbere. Ni ibintu bifite umurongo bigenderaho, kandi uwo ari we wese iyo mukoranye uvamo wize byinshi. Hari imikorere dufite, ndavuga twege abasivile muri rusange, izamo utuntu twinshi kubera discipline yacu nyine ari gutyo. Ariko nagize experience nziza yo gukorana nabo, so ntabwo navuga rero twaragiye gusa ku kintu gifunguye kiri aho ngaho, ariko kandi nkuko nabivuze nka equipe, nka company iba yifuza gukorana na equipe ifite icyubahiro runaka, ifite uko ihagaze, mpamya ko na equipe nayo ntabwo ikorana na company gusa iyo ari yo yose, nayo icyo ngicyo irakireba. Kuvuga ngo iyi company najya ngiye gukorana nayo ni company mu by'ukuri wakumva ko dukorana atagira aho itanshira ahantu hatari heza. Ibyo nibaza ko bashobora ko wenda nabyo barabirebye, ariko ibyo nibo bizi. Gusa icyo navuga, ibiganiro byarihuse bigenda neza, ariko nkuko waruvuze ati kubwira abandi ba businessmen, icyambere no kumenya
nk'uko bavuga the right person, umuntu ukwiye kujya kureba. Nushaka kunegosiya kugira ngo mukorere na ekipe ukajya kureba umufana cyangwa undi muntu, birumvikana umufana azareba umukuriye arebe ushinzwe, bizatwara igihe. Ariko nureba umuntu ufite icyo ashinzwe cyangwa se ushinzwe ibyo ngibyo ukamubwira ibyo mugomba gukorana, muzumvikana nibishoboka cyangwa ntibishoboka, ariko guma mumvikanye. So numva kuri APR mu by'ukuri ari uko nkuko byagenze. Ngarutse kuri Kiyovu noneho, Kiyovu ntabwo ari ikipe ya gisirikare, ni ikipe y'abafana, imwe mu ikipe z'abafana dufite, kandi ngira nk'uko umunyamabanga mukuru wayo yakomeje abivuga, bafite nabo amateka yabo uko ameze, ariko amateka ya Kiyovu buri gihe yagiye akumirwa, reka mbyite gutyo, ubanza atari kubivuga ko bidasanzwe bivuga, ubushobozi bwagiye bukumira Kiyovu mu bintu byinshi. Kiyovu yagiye igira abakinnyi beza ntibamaremo kabiri, ngira ngo na coach Kasa yarabatoje, kubera ikibazo cy'ubushobozi, ikagira abafana benshi. Nibaza ni umwaka ushize cyangwa ubanziriza aho twongeye kubona Kiyovu ibyuka stade kuzura abafana, ibintu mugera mu gikombe, kuri finale y'igikombe cy'amahoro na AS Kigali. Hari ububyutse pe cyane rwose bukomeye cyane, wongeye kumureba icyo gihe byari bishyushye cyane. So ibyo byose bikakwereka ko ikipe mu by'ukuri ifite bya bindi byose kampani yakifuje kubona, ariko irabura ababafasha gatoya ngo basunike cyane cyane ku bushobozi. Reka tuvuge ibintu nyabyo. Mukanya wahoze wensista kuri ikipe ya PRFC na structure cyangwa se inzego ukuntu zubakitse. Haba inshuti, tuvugisha ukuri, Kiyovu Sport kimwe n'andi makipe y'abafana, rimwe na rimwe buri mwanya uba ufite umuntu, ariko bikaba bigoranye kumenya ninde ufata icyemezo, ninde ukomeye, ninde udakomeye, ninde wumvwa, ninde utumvwa. Kiyovu ni imwe mu makipe y'abafana yahuye n'icyo kibazo. Intambwe yatewe usibye mbere nazamu na mbere yazamuho gato, hari abandi baterankunga mufite mwasinyanye mbere yuko ino sezo itangira. Ibi biraca amarenga ko mu by'ukuri za nzego za structure noneho Kiyovu yumvise ko inzego hari icyo zimaze mu mibereho ya ekipe cyane rwose. Nk'uko bivuze, buriya ekipe ya Kiyovu yagiye ica mu bibazo bya mikoro mu bihe byashize, ngira ngo murabizi, na sezo zari zabanjirije izi ngizi ebyiri zirangiye, Kiyovu yagiye ahantu habi cyane kugeza naho komanze muri deuxième division. Ku by'amahirwe nicaranye na coach Kasa tujya kugaruka kambyite mu cyiciro cya mbere, twatangiranye nawe, arabizi na komite yari ihari icyo gihe, nibwo Kiyovu yasa nk'ihindura ingamba ku buryo yagize abanyamuryango bemewe navuga by'amategeko, batanga imisanzu ya buri kwezi, ya buri mwaka, bahoraho bari active. Ekipe ko itsinze tukabona prime ivuye muri ba banyamuryango, tukagererwa n'abafana baherekeza ekipe, bayikunda, bafasha mu rwego rw'imifanire, mu rwego rw'ubutungo, ariko noneho hari abamambre bazwi no mu nzego wenda za noteri basinye bizwi. Icyo gihe komite rero kimara kujyaho, hagiyeho n'amakomisiyo, komisiyo ishinzwe ibi, komisiyo ishinzwe ibi, komisiyo ishinzwe ibi, ku buryo buri mwanya uyu munsi n'ikimenyimenyi nkange wicaye ahangaha bivana n'umwanya mfite uyu munsi muri ekipe. Ni ukuvuga ngo nimba ndi mobilisation marketing, turi mu kiganiro kigendanye n'uburyo ama ekipe ashobora gufasha gushaka abaterankunga, ni ukuvuga ngo ubu mwese arajya mu rwego rumureba. Nimba Kiyovu hari ibibazo biri muri federasiyo, haragenda ushinzwe ibyo bibazo. Byaradufashije rero, byaradufashije cyane ko ubu ngubu ako kajagari kagiye kaba ama ekipe wenda kagaca n'iwacu ubu nta kagihari. Niba ari umufana, perezida w'abafana Hemedi mu kiganiro n'abanyamakuru mu rwego rw'abafana araza guhamagarwa agende nka Hemedi ugiye guhagararira abafana ba Kiyovu ku rwego rw'igihugu. Ariko ntuze kumubaza politiki ya ekipe mu kintu runaka, ntuze kumubaza marketing, sponsor yazamu yajite yavuye, kuko hari abandi babishinzwe, hari abandi basinye amasezerano, hari abandi bagiye muri izo negotiation nk'uko umuvandimwe yavugaga. Ni ukuvuga ngo rero uyu munsi Kiyovu dufite fan club zizwi, zanditswe ku buryo abanyamuryango baro nabo bazwi. Urugero nagwane nk'umufana, ntabwo tuzamenya umufana yaje ku kibuga yateje akavuyo yakubise umunyamakuru, oya, tuzamenya ngo ayabarirwa muri fan club, ninde umushinzwe, ubwo tufatira ingamba tumufatira. Bisobanuye rero yuko izo nzego zose zurubatse no kugira ama fan club. Rero ndibaza ko rwose azamu yahisemo neza ibyo bibazo, natwe nubwo ari ekipe y'abaturage, ari ekipe y'abasivile,
ariko ni ikipe nayo ifite inzego zubatse. kuki byatinze, kuki byafashe iki gihe cyose? Impamvu nuko nk'uko babivuze burya ikintu cyose kigenda kigira impamvu kandi hakaba ho gukosora. Kuvuga ngo gukosora nuko uzokosora nyine ibitagenze neza. Kiyovu muri ayo mikoro make yagiye igira mu myaka yashize, hari abagiye baprofita mu kavuyo bakaza kuyobora gutyo gusa kuko wenda hari amafaranga aje gushyiramo. Uko aje kuyashyiramo akaza afite n'ibitekerezo bye, akaza afite n'ingamba ze, wenda agasanga n'ibintu byari binahari wenda kuko ari we dutezeho amaboko, kuko ari we dutezeho ko dufasha, bikaba ngombwa ko tugendera muri uwo murongo we. Nibwo twaje kuvuga ati oya, Kiyovu nitungwe n'abanyamuryango bazwi bayo bahoraho, aribo dukuraho saleri, aribo dukuraho prime, aribo dukuraho ubuzima bwa ekipe ya buri munsi. Kandi vraiment mbashimira baragakoze. Kasari hano yambera temwe, abanyamuryango ba Kiyovu barayerekeje kugeza ubwo igeze ku gikombe cy'amahoro n'uyu munsi, kandi baracyahari, turacyari kumwe. Abaterankunga baraje, nabo tuzakorana nabo kandi tuzakorana nabo neza kuko tuzi agaciro kabo. Gukorana neza aho ndagira ngo Farjara yavuze icyo Azamu yo yaje ishaka, bazi icyo bashaka. Mwebwe Kiyovu Sport uyu munsi umuntu uri kudukurikira hano muri Cafe Sport, wamubwira ko ni kimwe mugiye guha Azamu Ferwafa itabahaye? Kuko muri abanyamuryango ba Ferwafa tubyibukiranye neza ko niyo mpamvu natangiye nkubaza amasezerano ya Azamu na Ferwafa mwumvaga bareba, uti yarabarebaga. None uyu munsi itandukaniro riri hehe uyu munsi kuba Azamu ivugana namwe directement itanyuze muri Ferwafa? Ni kimwe mugiye guha Azamu Ferwafa itabahaye cyangwa mutayihaye binyuze muri Ferwafa? Icyambere tugiye kuha Azamu ni ya nyungu yaje dukurikiyemo. No kuvuga ngo Azamu ni kampani y'ubucuruzi. Ishoye muri Kiyovu ariko nayo hari inyungu igomba kuvana muri Kiyovu. No kuvuga ngo icyo nicyo cyambere. Icya kabiri ari nacyo gikomeye, ubu Azamu, ubu nanjye ni umufatanyabikorwa wa Azamu, brand ya Azamu ngomba kuyidefanda nk'umufatanyabikorwa wa Azamu, ndayidefanda nk'umukozi wa Azamu, ndayidefanda mu rwego rwiza ngo ndoko ni inshingano zanjye kwerekana brand ya Azamu neza. Kuki utabikoze cya gihe igiye itera inkunga Ferwafa ko n'amafaranga wayabonagaho? Kuki utabikoze wowe Kiyovu? Icyo gihe amasezerano sibyo kutubwira mu nteko rusange ngo twajyanye amasezerano na Azamu, ariko nshobora kuba ntinjira muri details z'ayo masezerano. Kuki mutabazaga? Urabyumva nyine inteko rusange n'inteko rusange batubwiye twagiranye amasezerano tuzajya tubagenerayo kuko hari amafaranga Azamu ageneraga amakipe. Ayo mafaranga urumva? Ariko nimwayangaga. Noneho ubu ngubu hoya ntimwayangaga ayo mafaranga cyane rwose, mwarayakiraga. Kuki se mutabazaga niba ari make cyangwa ari menshi? Biterwa na urumva, ngenda umukozi, urugero ndi umukozi, boss yagiranye amasezerano na kampani runaka, ngende muri kampani nkoramo nk'umukozi, ntabwo nza kubwira boss wanjye ngo amafaranga wanegosiye ni make cyangwa ni menshi, kuko ntazi uburyo kontra n'impamvu banemeje ayo mafaranga. Ariko ubu noneho n'uruhare rwanjye nka Kiyovu tubyumve neza. Iriya ni komite executive ya Ferwafa. Komite executive itorwa n'inteko rusange ya Ferwafa. Mu nteko rusange abantu tugumye muri teori, abantu baricara bakabwizanya ukuri, bagacoca ibibazo bihari, ubundi twe mukatugenera icyo umwanzuro n'umurongo mwafashe, sibyo? Kuki mu nteko rusange icyo kintu mwigize mukiganiraho mukavuga ngo aya masezerano ubundi yaje ate, n'ibiki bikubiyemo? Ese wibaza ko iyo myaka ine buriya wenda reka Farjari ubwo nubwo tuvuga se, kuko ngewe nubwo tuvuga Ferwafa komite nyobozi, so ubundi ntiyaba yarazize ko namwe icyajyanye Azamu ari mwebwe mutashakaga cyangwa se mutibonaga muri ibyo bintu? Oya, ni ukuvuga ngo hari amasezerano basinyanye, ayo masezerano afite igihe runaka agomba guseswa n'abo bombi, swati ni Ferwafa iri yasese bitewe n'impamvu cyangwa ni Azamu nk'uko yabikoze. Twebwe abanyamuryango nka club ntabwo basho twari dufite uko kubijyamo ayo masezerano ngo tuyasese, ntibyari gushoboka. Yaba amafaranga ari make yaba ari menshi, twagomba kurindira igihe bahanye kikarangira, cyangwa se umwe muri bo mu bajyanye amasezerano bitewe n'imirongo iri muri amasezerano akaba yayasesa, ari nako Azamu yabigenje. Ndumva Coach Kasa hari icyo ushaka kongeraho? Icyo ushaka kumwunganiraho gatoya, icyo twavuze mbere, uwagutera inkunga wese nk'Azamu wese ntabwo azaza gutera inkunga gusa ngo wowe aguha amafaranga, mbese afata amafaranga kujugunyira kuko yabonye kuri Kasa ngo akira amafaranga.
hari icyo agushakaho nawe hari icyo ugomba kumuha nawe ukagira icyo aguha nk'uko yabitubwiye inyungu ntabwo iri mu mafaranga gusa inyungu ishobora kuba no kuri brand akorana nayo reka nshimire APR sibyo APR iri mu murongo mwiza cyane cyane mu buryo bw'ubuyobozi mu buryo bwa politiki ishyira muri sport muri club ikavuga ati twe dufite academy par exemple dufite les jeunes turakinisha abana b'abanyarwanda ni politiki umuntu n'umurongo umuntu yiye akavuga ati giye ndakurikira iki akavuga ati giye ndakoresha iyi budget nkuko bavuze ati bafite amikoro ariko amikoro afite ahava ni nabo bwa mbere bambaye brand ya Azam kuva hashize imyaka myinshi cyane kuva APR yababwira ngo nibwo bwa mbere yambaye umuterankunga nibyo ni uburyo bwo gusobanukirwa kumenya ko niba mfite n'amafaranga ngomba kugira naho nkura kugira ngo umuterankunga aje amfashe kugira ngo nshobore kugera ku ntego nifuza turabyumva ariko niyo yaje yifuza ko nawe hagira image umuha hagira ikintu agaruza n'iki ukuntu uri bumenyekanishe produits iri bumenyekane gute ni ubwinshi ni imikorere ni ya discipline mbese ni wa murongo ugenderaho utuma ya brand ikuza Azam nka brand indi ikomeye turabyumvikana ariko nta kuntu wowe waba uvuga ngo ufite ekipe Azam nk'umuterankunga araje ngo agutera inkunga nta politiki ufite nta ligne de conduite ufite ikwereka ati giye ndava hano ndagera hano Kiyovu rero niba itewe inkunga na Azam nkuko yabivuze yavuze ati twarebye mu myaka 2 ishize ukuntu abantu bitabiriye ububyutse bwari buhari bidutera amatsiko bidutera gushaka kwegera Kiyovu kugira ngo tugendane muri urwo rugendo ukuvuga Faraja abaga yicaye hara muri tribune acisha mwijije cya era n'amafaranga ari birashoboka uranyumva hari birashoboka noneho birashaka ko uno munsi impamvu yamuzanye uyikuba kenshi kandi tumenye ko niba we yaje afite uburyo yazanye sinavuga ko atari bwinshi ariko ni buhagije turabyumvikana ibibazo bya ni byinshi ni menshi pe ariko ntabwo ahagije tugomba kumenya uburyo jewe nakora navuga ni nka Kiyovu ni igiki nakora kukomeza nkomeze nkomeye ariko nkomeze nshakisha uwundi muntu wantera inkunga ari mu buryo bwo gukora nk'ubu exam shobora ko mfite nk'umwana nazanye tufate nka Placide muzanye ari kapitene wa under 20 muri ekipe ya Kiyovu ariko niba nshaka ko Kiyovu ikomera uwo mwaka ndamuha contrat y'imyaka ingahe ndamuha contrat y'imyaka 5 ejo ape ni mushaka ape ntabwo uzashaka Placide ahubwo izashaka nde izashaka jewe nimara kunshaka izama amafaranga nima amafaranga izama miliyoni 30 izama miliyoni 40 nongere form undi mwana kandi ya mafaranga yongere angeze muri za objectif nashakaga za objectif nashakaga cyane cyane no kugira ngo n'umuterankunga akora iki akomeze kumbonamo ko ari ikintu tugendanyemo mu buryo bwo kumufasha kwamamaza intuza produits ariko niba iyo politiki idahari umuterankunga azakuramo akarenge none coach Kasa hari wabaye mu ikipe ya Kiyovu Sport by'umwihariko n'amakuru atugeraho nuko bimwe mu biganiro bya mbere byabayeho hagati ya Azam na Kiyovu mu buryo ariko butari formel waba warabigize mu ruhare sinzi wowe nk'umutekinisien wadushyira mu mwanya wawe wenda ukaduha ishusho yo gukora mu ikipe aho utazi ufata ibyemezo ninde uhemba ninde ese azanahemba ryari
n'abakinnyi ni iki ubasaba gukora mu kibuga uzi neza ko bamaze amezi 3-4 badahembwa? Ni iki ubwira abafana batitaye kuri ibyo byose bakeneye intsinzi? Okay. Ni gute nk'umutekinisiye uba muri ubwo buzima? Okay, muri Kiyovu nza Rashid ari hano ngira ngo araza kumbera umuhamya. Ntago nabaye umutoza gusa, nabaye nka manager. Nagerageje kumanaginga situation bari barimo zose ku buryo byagombaga ko mfata ikipe bari bafite isanzwe yaramanutse mu cyiciro cya kabiri kugira ngo ndebere les qualités zirimo nzigumane, parce que ndibuka ko mu bakinnyi 25 twagumanye 14 joueurs bari bamanutse muri deuxième division 14. Ubundi yaba ari nk'ahandi hantu yakuvuga ati abwiye ikipe yose yagombye kuvamo, ariko ushobora kuguha n'amazina kuko bose ndabiruka c'était des jeunes bari barimo, naho ba Mustafa ubona wagiye mu kagurwa na Gor Mahia yari muri equipe yamanutse, urumva wareba Alex uri muri Mukura, wareba umusore Jihad, wareba Mukonya na Ntuza na Kakarera bagiye muri AS Kigali, tous les jeunes bari mu cyo gihe, ba Juma, ba Rutsiro benshi baracyarimo, nzanongeramo abandi bantu, ariko ntibyambuzaga nguye ari hano. Inama zose za Kiyovu nazibagamo kugira ngo turebe uburyo twashaka mikoro yatuma tugeza aha, ariko iyo mikoro yaturukaga mu ibyo byari mu nshingano zawe ku rupapuro ntabwo byari mu nshingano zanjye, ariko niki cyaguteraga kujyayo? Yewe nagombaga kujyayo kugira ngo ndebe uburyo iyo ekipe nzayigeza ku musozo wa sezo, ku buryo yarangiza sezo. Imana ishimwe twarangije sezo y'umwaka. Ariko niba anabyibuka, sinzi ko abyibuka, ni yewe na Omar, sibyo, na Omar twagiye kumusura yewe ntabwo nari membre wa ntoza wa Kiyovu, nari umutoza wari umukozi wa Kiyovu, wari umukozi wa Kiyovu. Ni igihe wagiye kumwisabira ni nyabuneka warebye ukuntu dufasha muri Kiyovu kugira ngo utere inkunga, nimbeshya ambeshyuze ni ukuri kabisa. Urumva twari kumwe na Omar icyo gihe harimo bakoraga n'akandi kantu ka betting juste à côté, twagiye naho hantu usanga umuyobozi wawe yagiye mu munuza muri konje. Ariko icyo nshaka kubwira, icyo kintu cyose narwanaga no ku buryo twabona ubushobozi bwatugeza mu ntego twari dufite icyo gihe, ariko ndakubwiza ukuri byari bikomeye cyane, ntabwo byari byoroshye. Noneho mbajije ati ni gute ushobora kugira intuza kugira ngo mutangire sezo mumara amezi 4 mudahembwa, diskuriye uri bukoresha ubwira abakinnyi. Ikintu cya mbere niyo nakubwiye, ubundi twagombye gutangira sezo tuzi ni dutangiye sezo dufite aya mafaranga, turarangiza iyi sezo aya mafaranga twateganije muri iyi projet angana rye tuzayavana. Ntabwo ushobora kwinjira muri iyo projet utazi kuntu uzabona amafaranga uzayema, kirazira no bantu. Ntushobora gukora business utazi uburyo projet itange n'ukuntu izarangira, ntabwo bishoboka. Ariko muri football cyo niko bimeze. Equipe iraza igakora iki, ikajya muri championnat, ariko mu bihe bya nyuma phase retour ni naho hantu equipe zigirana ibibazo. Bigira ibibazo kubera iki? Kubera ko kwiga nabi iyo projet baba barakoze. Noneho ibaze rero, noneho uvuga ati twarangije umwaka Kiyovu turaba kabiri, ngira ngo abakabiri cyangwa abagatatu. Fazare no umwaka Fazare buri yarangiye muri championnat yose no muri Fazare janvier yarangiye buri muri janvier twarabambere muri mwaka twangije umwaka turabambere, ariko apel ifite ibirarane ngira ngo kubera ifite ibirarane twarabambere. Ariko ibaze ko kubera ko twagize ibyo bibazo by'ubukungu byo kubasha kwishyura abakinnyi, kwishyura staff, twaramente umuntu arwana nabyo kugeza aho turangiza sezo turaba gatanu. Ariko none birakomeye kugira ngo ubwire umuntu ati ngwino mu myitozo igusaba imbaraga, uwo muntu udafite icyo uri bumuhe nyuma y'imyitozo, atabonye ifunguro, atabonye ukuntu yishyura inzu, atabonye uburyo abona transport imugeza ku kibuga, ariko ukaza kumubwira ati nyaboneka nimwihangane dutsindiye match kuko iyi equipe ni y'abafana, uburyo turi butsinde arabizi, ni dutsinda match aba bantu nibwo bakorwa bagira amarangamutima yo kwishyura
na prime turabyumvikana na prime noneho abantu bakabona prime bigatuma ejo yongera kugaruka agakomeza ino utayitsinze bikaba ikibazo ubwo icyari akazi kikaba kibaye ikiraka kiraka ni ukuvuga ngo buriya amakipe y'abafana atandukanye n'amakipe y'ibigo ya institution ni ukuvuga nk'uko abivuze ikipe y'ikigo yo iba yaramaze gutegura budget shampiyona mbere y'uko itangira izo prime izo zitaziboneka kuko ziva muri ya budget baba barateguye twebwe ekipe z'abafana ni ukuvuga ngo iyo idatsinda tuvuge wenda hari na match ziba zikomeye natanga urugero wenda nka match ya Rayon Sport match ya APR match ya AS Kigali ni match ziba zikomeye ku buryo ziba zifite ubundi buremere no mu gutegura ni ukuvuga ngo rero iyo izo match zitsinzwe zose wikurikiranya biba ikibazo ko n'aba banyamuryango cyangwa n'aba bafana baza ku kibuga bakureba hari igihe ubabura bakagenda burundu biterwa n'abafana n'imifanire ariko iyo utsinda nanone ekipe rwose nta kibazo na kimwe uhura nacyo prime ziraboneka abantu baraza ku kibuga gusa navuga ko uyu munsi Kiyovu situation turimo ni situation nziza cyane ngira ngo nejo abaje ku mupira barayibonye urabona match twayimenye nka saa 12 z'umugoroba abakinnyi bari bamaze no kurangiza imyitozo banatashye kongera kubahamagara no kujya kubashyiranye no kubashyira muri lokale gutangira mobilisation ubwira abafana ati ni muze dufite match na polisi ariko warabonye kubwitabire bwabaye bwinshi abantu baraje rwose ku rwego navuga ku buryo wenda kuwa kabiri baziyongera ni ukuvuga ngo rero iyo ekipe itsinda ekipe z'abafana prime iraboneka ni naho wamufatanyabikorwa turimo turavuga tugiye gukorana cya kindi adushakamo kiragaragara abantu kuko ni visibility abashaka kuko please abantu bambaye imyenda yazamu n'undi muterankunga wese iyo visibility zaboneka ku kibuga no hanze y'ikibuga n'ujya mu ntara mu bundi buzima bwe iyo agenda yambaye brand yazamu ubwo urumva ko already niho nshaka kugusubiza cya kindi atabonaga muri Ferwafa kuba kuko Ferwafa nta banyamuryango ariko ntibarubona umuntu wese wambaye umupira w'ikipe iriho ikirango cyazamu ariko ubu ngubu kuba ari umufatanyabikorwa direct na club umufana wacu imyenda igiye kugurishwa ku bafana umufana ashobora kuwambara mu kibuga ashobora kuwambara atari no ku kibuga ari n'ahandi hantu ni ukuvuga ngo niba mu masezerano twagiranye nawe harimo n'iyo visibility iranagaragara ahantu hose yaba mu kibuga no hanze y'ikibuga tujye no muri consommation ubu ni ukuvuga ngo ngewe mu binyobwa nafataga wenda ni ibinyobwa byazamu byo biri prioritaire kuri ngewe tuvugiye kuri uwo ni wowe umuyobozi ariko n'abafana ndabakangurira ko ni inshingano zanjye kubwira umufana ati azama konsomye produit yazamu se urabukonsoma iki kuko prise ugura produit yazamu prise ushyira mu sanduku ya Kiyovu mu bundi buryo ushobora kubazanaga wenda ugashyira mu sanduku ya Kiyovu udufashije ngo twishyure prime ariko nunagura ifarine yazamu ugafata n'ikindi kinyobwa cyazamu wenda no kuvuga ngo uraba urimo urashyira hehe ushyira muri Kiyovu ubwo nabyo biri muri bimwe bya bindi nazamu idushakamo tukaba tubijyanye mu bundi buryo bwinshi ariko no kuvuga ngo mu nshingano ubu uyu munsi dufite nka Kiyovu no gukoresha uko dushoboye uko tuzamura urwego rwa Kiyovu ni nako urwego rw'umufatanyabikorwa ari wese dufitanye uyu munsi narwo ruzamuka ari na mu rwego rwo kuvuga ngo turimo turakora campaign yo kugira ngo n'abandi bazi tubereke ko dushoboye niba twagiranye amasezerano ubu ngo tukaba turi kumwe na Azamu tukaba turi kumwe na Aqua Rwanda na UEP no kuvuga ngo turashaka n'abandi imiryango yarafunguye kuba abandi bazaza nuko bazabona ko n'abandi twakoranye bwa mbere twakoranye neza kandi barimo barabona umusaruro w'ibyo badushakagamo Farajara hari ibijyanye n'amafaranga yahawe APR FC ntabwo ari yahawe Kiyovu Sport ku makuru twabonye kubera iki cyo kinyuranyo cy'amafaranga APR mukayigenera menshi miliyoni 230 na miliyoni 224 na 24 Kiyovu ni 100 na 38 kubera iki cyo kinyuranyo ikinyuranyo cyajyaga no kuba mu bundi buryo byajyaga kuba ko Kiyovu bifite amenshi APR ikagira makeya ariko impamvu ya mbere nuko ntabwo twanegosiyaga kontra ya APR tuyigereranya n'iya Kiyovu cyangwa se ya Kiyovu tugereranya n'iya APR iyo twaganiraga n'abantu ba Kiyovu twaganiraga hagati ya Zamu na Kiyovu ibyo tubashakaho ibyo batwifuzaho ku mpamvu buri wese afite ashingiraho tukagira aho tugera
so kuba byarageze bikagaragara ko APR yabonye menshi na Kiyovu mu by'ukuri ariko ntibihuzwe ko buri bantu baganiriye ku buryo butandukanye ariko dushobora no kujya muri logique isanzwe nanone nk'uko twavuze ama equipe kuba twarahisemo yose nuko twumva ko ama equipe y'agaciro n'ama equipe yose ihagazeho kandi ameze neza ariko bitabuza ko afite n'ukuntu ahagaze mu buryo butandukanye yaba mu mateka yaba mu byo ashobora kuduha bigiye bitandukanye so buri wese rero twamuhaye ikijyanye n'icyo tumwifuzaho kandi bitewe n'uko angana ndumva yori logique isanzwe yakabaye yumvikana ariko ndagira ngo ngaruke gato ku byo Rashid yaravuze nashima cyane nk'uko twakomeje tubivuga ngo niki twabuze mbere ariko mu buryo butoya icyo twabuze mbere ni nk'iki ni kwa kugira ibintu byawe ufitiye ideni uyu muntu waje ko mukorana akeneye ko akwibonamo akeneye ko abantu bawe bamwibonamo icyo kintu kakigira icyawe abivuze neza cyane ati ubundi umukozi waza aho ndi ambassador waza ndahagarara brand yaza nicyo nyine cyaburaga bikanagaruka no kubyo coach Kasa yavuze mbere na mbere mbanza gushimangira no komeza ibyo yavuze niko kuri ibiganiro ngira ngo bya mbere twagize niwe akiri coach yazanye icyo gihe na Omar sinibuka niba yarafitiye poste muri Kiyovu ariko nicyo kiganiro cya mbere cyahereho nkuko yavuze yarebaye manager nyine atari ko kukimutaza ibintu mukabireba so bidufungura ijisho ryo kureba ariko Kiyovu duhamagarira ni Kiyovu niki yaduha ubwo bihurira n'ibyo bindi byose byakurikiye kugira aho tugeze sinzi wenda niba uyu munsi gutumira coach byahuriranye gusa cyangwa nagiye kugaruka muri Kiyovu ubwo ibyo tuzabimenya oya nta nahantu bihuriye yes ariko icyo narishatse kuvuga ari ikintu yakomeje avuga uyu mupira w'amaguru aya ma equipe turi kuvuga ari umupira w'amaguru afite brand yakabaye ikomeye kurusha na brand zose zihari company sinibaza ko ari na company nimwe niyoboye n'abantu batazi umupira ariko uburyohe na produit ya football nyayo baramutse bayibonye barayijyamo ariko ikibazo tugifite ni uburyo twebwe cyangwa se bari mu equipe ya produit bafite batazi agaciro kayo kugira ngo bayigire ise na ya yindi ikururira abantu kuza kwisanga ntabwo gusa intsinzi ariyo yakurura abaterankunga icyo cyumvikane neza dufatire ku rugero rw'ama equipe akomeye ku isi dufatire za Arsenal tuzi uyu munsi sinzi igihe Arsenal bari ku gikombe n'intsinzi nibyo uyu munsi ejo bagakubitwa gatanu bakagaruka ariko mbwira niba hari umuterankunga wa Arsenal uzi wayivuye kubera ko itsindwa duhere kuri Visit Rwanda hari umunsi wari uvuga ati ariko noneho turabona bitari kugenda neza tugiye kubona amakacu ntabwo intsinzi rero ya mbere igendereweho hari ibintu byinshi biri ku murongo kuri equipe umuntu wese waje kwiteramo inkunga abashaka hari uburyo equipe ubwayo igumana cyangwa se igakomeza no kongera abafana bayo hatajemo impamvu ko ngo twasinze cyangwa ko gutsinda no gutsindwa bigomba kubaho iyo mukiye muri babiri bigomba kubaho ariko nubwo watsindwa ariko bwa buzima bwa equipe cya kintu babakunzi bagukundiye wowe nka equipe ukigumishaho gute ngaruke ku rugero rwa APR n'urugero niba APR imaze kwidistinga mu bintu bijyanye na discipline mu bintu bijyanye na structure y'ubuyobozi bwayo nuko niyobora no kuvuga ngo naho yagiraho itsindwa dufate niyo yagiye mu marushanwa mpuzamahanga wenda niyo twavuga ko bataragera kure cyane cyangwa se bidakunze kubaho cyane ariko ntago nkeka ko ari umuntu w'umufana wayo cyangwa se umuntu wakwifuza gukorana nayo uvuga ati kubera ko mutatsinze ngo mugere mu kimwe cya kabiri mbavuyeho kubera ko niba yarayikurikiyeho discipline bafite structure yabo yubatswe neza uko bakora ibyo bigahoraho azagumana nayo so icyo nuba ari ikintu cy'ingenzi cyane none coach Kasa ndabona usuhuza uramutsa Farjal reka tugaruke kuri case yawe mu gihugu cya Kenya muri FC Leopard wavuyeyo amasezerano yawe atarangiye wahisemo guhagarika amasezerano mu kanya wavuze ku kijyanye nanone n'amikoro y'amakipe peyizage cyangwa se imibereho y'amakipe mu Rwanda wayivuzeho bihagije ndakeka ko n'umuntu utari ubizi neza hari amasomo menshi watanze hano Kenya ni igihugu ku bijyanye n'ubushobozi nk'igihugu kwanza kirarusha u Rwanda hari inganda nyinshi hari abantu benshi bikorera bafite amafaranga menshi banatanze n'iyo sport pesa wavugaga mu kibuga ariko batigize bajya mu mupira wa Kenya bashoremo amafaranga nk'uko sport pesa yabikoze niki batinyaga wowe nk'iyo urebye niki batinyaga sport pesa yatinyutse yewe ndashaka gushimangira ku byo avuze bivuze neza cyane abantu benshi ni nacyo kibazo dufite mu Rwanda abantu benshi bazi ko ikipe igomba gukomera yo kwitsinda cyane cyangwa igomba kubona sponsor yo kwitsinda cyane
abivuze neza cyane. Brand ufite, politiki ya siporo ufite, uburyo ibintu byawe biri structure, uburyo uhera ahantu umuntu akakubona ukuntu wevuriwe kugeza kuri objective zaba ufite mu ntuza. Kuko iyo turebye nk'abanyaburayi babikora neza, uburyo investissement zikorwa mu Bafaransa mu club yabo bitandukanye n'ukuntu bazikora mu Bwongereza, bitandukanye n'ukuntu babikora mu Budage cyangwa mu ntuza. Kira muntu areba uburyo afite akagendera, kuko nk'ubu equipe za tufate nka championnat wa Faransa ntago uko Paris Saint-Germain yobowe siko Marseille cyangwa iziyobowe, no. Kandi ntago yigereranya n'uwo muntu, kandi ntago abura umuterankunga ngo nuko ashaka kujya gutera inkunga Paris Saint-Germain ko ari yitsinda cyane, no. Aramubona umuterankunga kandi ku rwego rwa Montpellier ukwe akabigendera kandi Montpellier ikabaho akagira na politiki yatuma amafaranga abona cyangwa yakoresheje akaba ariyo make par rapport y'amafaranga yinjije. Abigenderaho cyane ku buryo arwana n'ikintu cyatuma yabona amafaranga arenze ayo yakoresheje. Noneho tugiye muri Kenya, tufate nk'urugero, mu Rwanda hari dufite politiki par exemple yo kuvuga ngo turakinisha abanyamahanga batatu muri effective cyangwa muri liste y'abantu 18. Sibyo? Ariko ugasanga ikipe idashoboye kwishyura n'abakinyi ariko iragura abanyamahanga. Urumva kuka ntishoboye kwishyura club yose, ariko recruitment iri butangiye kugura umunyamahanga ishobora kwishyura abakinyi barenze batatu cyangwa bane, ishobora kwishyura abakinyi barenze 10. Urugero nguha muri Kenya, nubwo Sportpesa ariyo yari umuterankunga ukomeye, ariko izindi kipe zifite abaterankunga batakomeye cyane ariko barahari. Muri ekipe 18 amategeko muri Kenya abemera kugira abanyamahanga 5, kandi abo 5 bagomba kujya mu kibuga, bashobora kujya mu kibuga, si ngombwa ko bajya mu kibuga. Ariko ikintu cyantangaje, ekipe 14 muri 18 ntabwo zifite abanyamahanga, bose n'abanyakenya. Kandi akagira n'ikipe ivuga ati turi bukoreshe ari batowe bavuye mu mashuri, bavuye muri za division zo hasi, kandi izo ekipe ziba zikomeye kuko ziba ziri structure, zifite umuterankunga utabaha amafaranga menshi ariko makeya ashobora kubishyura mu rwego barimo. Ariko twebwe ugasanga ekipe, ushobora kubona nk'ikipe tufate nk'Amagaju cyangwa Kirehe yamanutse muri deuxième division, yamanutse ifite abanyamahanga, yamanutse idafite même les jeux. Ntushaka kubona même les jeunes bavuga ati ni produit twakuye muri ntuza muri junior tuzamuye, nubwo zinaniwe kwimentena muri première division, turi bugaruke tuzimenyereze zizaza. Rien, nta icyo kintu ni gihari. Nk'ubu APR, ejo narebye match ya APR, bafite produit zabo zirenze 5 zavuye muri academy, bafite produit zavuye mu yandi ma academy nka Seki, wareba nka Manzi, wareba nka Jabel, wareba nka Medi Mohamed, ni produits zivuye mu yindi academy. Ukareba bafite Badani, urumva, ukareba no muri Mukura barimo ma produits avuye muri za academy. Niba APR shaka gutegura academy yayo ikavuga ati twihaye politiki yo kugira intuza yo gukoresha abana b'Abanyarwanda, kandi ikakomeza kwimentena muri niveau hejuru, gute yabura umuterankunga? Ibishatse umuterankunga yaboneka. Ikintu gisigaye ni ukumenya ati noneho reka mbakure mu rwego ko bamaze kudomina mu rwego ruri local, mbatwaye muri niveau international. Nicyo kintu gisigaye gusa, ariko ubundi bari mu muryo mwiza, bari muri gahunda nziza. Icyo rero nicyo nshaka kubwira ko Abanyakenya malgré ko bafite, ushaka kumva ngo babuze sponsors, ni FC na Leopard zigira ibibazo byinshi, ni FC na Gor Mahia bagira ibibazo byinshi ko bamenyereye guhabwa menshi na igihe yavuyemo bigatera ikibazo. Ariko ikipe nka Noza nka Kakamega Boys ni ikipe yo muri 500 km ya Noza ya Nairobi, niyo ya mbere bukuri Noza kuri table. Ekipe ya kabiri ya Tusker iri sponsorize na Noza na Tusker, company ya Tusker. Iya gatatu ishobora kuba ari KCB cyangwa iyindi, ariko ni ekipe kenshi zifite amanuza sponsors z'ama company ahari abafasha. Me bafite politique iyo Tusker mubwira cyangwa KCB, umunyamahanga urimo n'umwe ni Gabi wenyine, Gabriel Mugabo umunyarwanda umwe
ntabwo barwana no kuvuga ngo ni nuza mbese ni gahunda bashyira mu kintu ku buryo kitabavuna kandi ntikivune n'umuterankunga ntikivune n'abafana kandi kikakomeza kuba cyiza. Sabiti nagira ngo wenda ku byo ko cyavuze ngira ibyo nongeraho kuko turimo turavuga kureba abaterankunga abafatanyabikorwa niba bahari paraporo amakipe yacu nk'umuntu uhagaze ku ruhande rw'abantu bakora business bashaka kujya muri siporo nabanza nkemeza ko rwose abantu bashaka gushora muri football bo barahari muri siporo muri rusange na football by'umwihariko na mbere yuko bagera ku cyo batinya kuki batishoramo ngo baze bashoremo ikigomba kubakurura ni iki hari ibintu nka bitatu cyangwa bine nibuvuga ariko reka mpere ku cyo nigeze kuvuga turi hano icya mbere turacyafite ikibazo gikomeye muri ekipe zacu za structure twakomeje tuvuga ekipe zacu zitayobowe n'abayobozi b'ama ekipe zitayobowe n'abatekinisiye bagomba bakora ibyo bakora ziyobowe n'abafana I'm sorry kuvuga ibi ngibi ama ekipe bishobora komeze gutyo ariko babyumve neza uko biri ntabwo dushobora kujya gutora umunyamabanga mukuru uhoraho wa ekipe ngo tujye muri Assemblée Nationale ngo tuzamure amaboko ngo Sabiti tumugize umunyamabanga uhoraho ekipe umutekinisiye ugomba gukora raporo ugomba gukora ibi nibi turamutoye mu bwisanzure bw'amajwi ntabwo bigenda gutyo uyu ni umukozi ufite qualification ugomba kujyaho abikwiye nushaka uzane umufana wa APR uri Kiyovu ariko ashoboye icyo kintu ko nakaza ariho uzamubaza ariko tuzanyemo umufana akabikora nk'ubufana niyo hari ibyangiritse ntabwo tumubaza ko ari umufana hakaba n'abandi noneho bakangisha kwibutsa ko utamurusha gukunda Kiyovu voilà hakaba n'abandi bagukangisha ko genda atanze contribution ya miliyoni so wora mbaza miliyoni 5 kandi nta n'ibihumbi 10 ataze kubera iki tukaba turagisha aho ni hamwe aha kabiri hari ibintu bibabaje cyane iyo ugiye nko kuri stade kuri match runaka wenda wakerero gatoya ukinjira muri stade kumwe tuvuge nk'inyamirambo hanze ugasanga abantu benshi baruzuye hari ntago binjiye babakumira bagomba kubishyuza wagera muri stade mu rota 40-45 harimo abantu 500-600 hanze ari abantu nk'igihumbi kandi wibuke ko abantu bose turi kuvuga bakeneye kuza muri byinshi bareba harimo no kureba niba tugiye kwamamaza hano no kugira ngo birebwe so ubu ngubu ntabwo dufite amahirwe nta televiziyo kubyerekana ariko nubwo yabihari ariko so ubundi muri stade hari abantu bangana gute so niba ageze muri stade nkabona stade rivide ku equipe yitwa ko yakabaye ikomeye ibyo bintera impungenge ariko nkibaza iyi politike ni kuki equipe itayifite ntabwo nkangiye kwishyuza ariko niba uzi ko wishyuza abantu 100 bakishura hanyuma igihumbi bagasigara hanze aho kugira ngo bagumishe hanze kandi bari kukuzanira inyungu ziri indirect z'aba abantu bari bukunde kuza kubera abo ngabo ibi birabuzwa n'iki si ibyo gusa dufite amamace aba muri za weekend n'ibindi byose uri equipe urutuye ahantu hari ibigo by'amashuri hari ibigo bitandukanye biri aho ngaho mobilisation kugira ngo abangaba ubakundishe equipe bazemo urebuzwa n'iki iyo nkajya kwiza n'ikindi kintu mu buryo twita amazina y'ama equipe yacu cyangwa se tubyaza umusaruro uyu munsi batubajije wenda twebwe turi ku bantu bafite ibyo bamenye ariko niyo ajya kubaza abana bato bakirimo gukura bari hari hanze ukamubaza Barcelona arakubwira ni muri Espagne ukamubaza Paris Saint-Germain ni mu France ukamubaza Madrid kubera iki aya ma equipe fata ama equipe nk'atanu akomeye ku isi nuvuga Barcelona ukavuga Real Madrid ukavuga Juventus ukavuga Paris Saint-Germain ukavuga Monaco ukavuga izo zose zishobora zikomeye Manchester reba zose kuntu zigiye zitirirwa imijyi yo mu bihugu byabo uyu munsi mu Rwanda tuzi Manchester nk'abantu nkaho iri hano ikire tuzi izo za Barcelona n'ibindi byose kwa kuba bakorana na wa mujyi iyo urebye muri statistique makuru bisanzwe Barcelona mu mujyi wa Barcelona uri murinjiza amafaranga ari ku rwego rwo hejuru cyane ya tourisme kubera gusa ukajya Buraya ukavuga ati Barcelona harigiba i Barcelona ukajya kwasura ari n'amafaranga yinjira mu gihugu n'ahandi twebwe rero hari n'ama equipe yakomeje kubivuga ama equipe afashwa n'uturere ni menshi hano mu gihugu iyo wanitirwa n'uturere ariko ukibaza akarere nubwo ayo kaguha adahagije uko abangana kose harya wowe ukamariye iki n'icyo ukora gifasha ku karere turi mu gihugu kiri gutera imbere gifite politike nyinshi dukeneye kugera mu baturage dukeneye kumenyesha abaturage gufata mituweli dukeneye kumenyesha kwivuza dukeneye ariko ni iki equipe ikorera muri mobilisation akarere irimo ni iki ukakibura birababaje ibi tunakora na Ferwafa wenda byabagaho ariko no uyu munsi birahari kuba n'igihe turekanaga umupira ukajya kuri stade mwabonaga rimwe n'imwe dushiraho ibyapa byacu n'ibindi ariko ukabura nta cyapa kikubwira ngo aha ni he nta cyapa kikubwira ngo iyi ni Ferwafa bikabura kandi ari uburenganzira bwawe so wowe icyo haya equipe harya ni iki gituma ikwiyumvamo iki nacyo nta gihari so ibi byose rero bikagaruka mu kuvuga ngo dufane ni byiza dukunda ama equipe ni byiza nitunatanga tuyatange mu buryo bufunguye buzwi kandi bwemewe
ariko ubuyobozi bwa ekipe muri tekinike bihabwe abantu babyigiye babishoboye bazabazwa inshingano zabo. Rashidi, hari icyo wenda nenda kongeraho kuri Farajara gatoya, avuze akantu kahita kanyibutsa. Ubaze mu mateka ya Kiyovu na kiriya kigo cya Saint Andre ari nacyo Kiyovu ikoreraho imyitozo, buriya n'abanyeshuri baba barahaciye mu gihe cyashize, igihe cyose ni ukuvuga ngo byari muri politike y'ikigo cya Saint Andre ko igihe Kiyovu yakiniye ku Saint Andre abanyeshuri bose ba Saint Andre baza kureba baza kureba match ya Kiyovu. Ariko nyine nk'uko ubuyobozi bugenda buhinduka, ni ikigo cya kureba ku buntu, ariko urumva umuntu akaza wenda agahindura iyo politike, ariko Kiyovu izatungwa n'ubuntu se? Nibyo ushaka kuvuga nyine biri mu byo mwazize. Ariko nibura icyo twaganyaga ni icyaho ngaho, ni uko hari abana benshi b'abanyeshuri bazamukiye muri Kiyovu kubera gukunda umupira, kuza kuwureba bikamutuma akunda no kuwukina. Hari abanyeshuri benshi bagiye bakina muri Kiyovu bize muri kiriya kigo, batanira nabi Kigali, ariko kubera gusa kuyireba kenshi cyane, ashaka no gukina umupira. Kandi noneho n'ibyiciro byose byacu twebwe dufite abana bo munsi y'imyaka 15 17 bakorera imyitozo hariya, bazamukira muri Kiyovu. Ni ukuvuga ngo uko bigaga hariya banazamukiraga muri Kiyovu. Ngira ako kanavuze ni keza, ibigo by'amashuri biri aho hafi kuri icyo kibuga, aho ekipe ikorera imyitozo, aho ekipe ikinira, bakagombye ubundi kwiyumva cyangwa se gukorana n'ibyo bigo ku buryo abanyeshuri baza kureba match, ku buryo biri no mu muco byo gutuma abana muri weekend batajya mu bundi burangare wenda buvamo no ko babakonsoma ibiyobyabwenge, kuko bumva ko match niba yakinwe ku wa gatandatu no ku cyumweru occupation iza kureba iyo sport. Nabyo birafasha rwose. Tugarutse ku kintu yaravuze cy'akarere nk'abafatanyabikorwa, twebwe nka Kiyovu turi mu bintu bigendanye no kuvuga gukangurira abana, urubyiruko kudakonsoma ibiyobyabwenge, kudatwara inda zitateganyijwe n'ibindi tubicishije mu muganda rusange ukorwa, tubicishije muri gahunda zindi za politiki zigendanye n'akarere na Minaroke na Minisiteri y'Urubyiruko. Ni ukuvuga ngo Kiyovu nayo icyo imari akarere ka Nyarugenge mu bukangurambaga no biciye muri siporo, ni ukuvuga ngo hari amaturunwa ajya aba y'imirenge, Kiyovu bigiramo uruhare cyane ko akenshi usanga haba abari organize ku rwego rw'imirenge agize uturere twa Nyarugenge, agize akarere ka Nyarugenge. Bisobanuye ko rero nabyo bigenda bifasha abana, kuko akenshi umwana azamukiye aho ngaho akumva ko agomba gukina umupira, akiyumva muri Kiyovu, bituma koko wenda hari ibyo atajyamo bindi bituma bimwangiza, kandi agakunda n'iyo siporo. None ku bijyanye na Kiyovu nka club, mu kanya yaba Farjala yaba ndetse na Kasa bari kugaruka ku kintu kijyanye no kwimenya equipe, ukamenya urwego uriho, objectif zawe cyangwa se intego zawe zikubakira ku kumenya uko, reka nkoresha imvugo ikoreshwa neza, ukureshya. Iyo umaze kumenya ukureshya ni nako uhiga ibintu bijyanye no kureshya. Uyu munsi Kiyovu Sport, hejuru yo kuvuga ngo mwabonye abaterankunga, hejuru yo kuvuga ibintu byose turi kuvuga, uyu munsi Kiyovu mwibara ku ruhe rwego? Kuko baravuze ikipe nziza ntibivuze ko ari itwara ibikombe gusa. Mwebwe Kiyovu muri definisa nk'abandi? Kiyovu urwego rwacu twarumenye kera, twarumenye mu gihe twabonaga ubushobozi twe dufite ko deja ari ubushobozi butari hejuru. Ni ukuvuga ngo umukino ukaca Kasavuze cyo kugura abanyamahanga, hari amakipe amwe namwe ari hano muri iki gihugu, namwe muri murega natwe turimo, ariko itandukaniro ryacu n'ayo makipe nuko twebwe dufite pipiniere aho tuvana abana bacu bakurira bakazamuka muri ekipe. Kugeza uyu munsi ugiye ukareba no muri ayo makipe tuvuga akomeye, abakinnyi barimo abenshi 60% baciye muri Kiyovu, ni pipiniere ya Kiyovu. Ni ukuvuga ngo ari abari muri APR majorité bagiye bazamuka, yego ubushobozi bukaba burabuze, nk'uko Kasa bivuze ko akaba yarasinye umwaka cyangwa ibiri ekipe ikazi kamutwara, ariko nibura twebwe tugerageza kubanza kuzamura abana bacu, kuko dufite imyaka moins de 15 na moins de 17 ans bazamukira muri Kiyovu. Noneho tuvuge Kiyovu rero iri muri league, kwimenya bwa bushobozi bwacu bwatumye tutajya muri ya mishahara y'ibirenga. Cyo ni icyambere, bituma tutavuga ngo tugiye gushaka umunyamahanga turi bwishyure miliyoni 30 miliyoni 20 nk'uko andi makipe abikora bakanarangira wenda bagiye no mu manza. Tugerageza kuguma kuri rwa rwego turiho, kandi tutajya hasi ngo dutsindwe, yego kuko football no gutsinda,
ariko nibura tukagumya kugaragara muri batanu ba mbere kandi batanu beza bafite abakinnyi beza bashobora kuba bagaragara no ku isoko ku buryo twabagurisha tukagira icyo ekipe yinjiza. ubwo objectif igikombe ntabwo mwe muyiriho mwanga kwipasa muremure. Kuvuga ngo mu bihe byashize niko twari dufite kuko nibwo guca twari dufite. None uyu munsi ubu ni objectif ibikombe kuko ntabwo umuterankunga azaza gukora n'umudatwara igikombe byo ntibishoboka. nibyo Farjala nkuko nabivuze ntabwo mukorana n'umuntu udatwara ibikombe. Oya, byumvikane neza niba twamaze gukora ibyo ndabikunze ko ari intego yabo, ariko niba twamaze gukorana na ekipe zirenze imwe kandi barwanira igikombe kimwe ntabwo bose tuzabasaba kugitwara. ngewe nibaza ko tube abanyakuri kuko ngewe mfite experience muri football yo mu Rwanda. Nushaka gukora ubushakashatsi uraza gusanga uretse APR, polisi nshobora kwibeshya ku yindi imwe cyangwa ebyiri, ariko inyinshi muri zo zishobora kuba zitarishyura na mois de décembre. Urabyumvikana? Uwo nuwakoze wakushyizemo imbaraga nyinshi cyane, nyinshi zifite ibirarane, inyinshi zifite ibirarane. Uranyumva neza? Kandi nkuko nabivuze ni ukuri ngewe ndashima umuterankunga. Abagabo ni ukuri Imana ibaha umugisha kuko ntago bagerageje gutera inkunga ama ekipe cyangwa federation, ntago ari benshi bahaza ngo banatinde muri umupira wacu kubera akavuyo kawurimo, ariko ubirebye ukagira ikintu kibasubiza inyuma suko babuze abakinnyi bakinisha, ariko ni uburyo bamanaginga iyo season yabo. Nkuko yabivuze nabo twarangije season turi abambere, twarangije umwaka turi abambere, ariko twarangije season turi aba gatanu kubera kutamenya kureba mbese kubara ibihe ni gute twageza muri au mois de juin tugeze tutarajya mu ntuza tutarajya noneho tuziyevariwe tuvuga ati ko twakoresha amafaranga twaba twarihaye intego twayigezeho. Urabyumva? Ariko noneho yewe icyo nshaka kugira ngo mbwire abantu kugira ngo bashobore no gufashwa, yewe dufate nka Kiyovu. Ndi kumwe ko nabaye muri Kiyovu, ni umuyobozi muri Kiyovu. Dufate nka Kiyovu yavuze Saint Andre Kiyovu ikorera imyitozo mu gikari cya Saint Andre. Mu gikari ni umwana avuye mu ntuza mu ishuri kuza kuri tele ntabwo bimufata iminota 2. Niba nshoboye gufata abana banjye natoranije neza, nakuye Igisenyi, nakuye hehe, nkabaza nkavuga ati muri abanyeshuri ngiye gukorana kontra namwe, simbishyura imishahara ariko ndi bubishyura ishuri Minerval. Noneho mbashyire mu ishuri abo bana uri bubafashe gutera imbere muri sport, ariko urabafashije n'igihugu, urabafashije n'abantuza n'ababyeyi korohereza urwo rugendo rw'amashuri mu bana. Abo bana b'intyoza washyizaho wishyuriye Minerval idashobora kugera ku 100 muri trimestre, ubifashe mu ntuza mu kwezi ni 30. Ukabaha peut-être abafite experience nka 3 cyangwa 4 bashobora kubaha n'umutoza mwiza ushobora kumenya gukura umwana mu rwego rumwe akamugeza mu rundi rwego. Uwo mwana igihe azatangirira muri troncome, dufate ko umwana muri troncome afite nka 15, sibyo? Igihe azajya kurangiriza imanite muri myaka 3, wowe uzaba umaze kumugeza mu rwego ashobora kuvuga ati mukuye mu rwego mu ekipe atarwanira kumanuka, ariko mushyize mu rwego rwo mu ekipe ashaka kutwara igikombe. Noneho wa muterankunga niyo ugiye kumusobanurira urumubwira ati twebwe dufite ikipe ifite structure runaka, twishyurira abana b'amashuri amafaranga, abo bana b'amashuri bazakora brand baza publier produits zanyu a partir y'ishuri, a partir y'aho waturuka, a partir y'ikipe. Nujya kumureba ukamwereka iyo projet ntabwo ashobora kwima untuza kuko we nawe ajya muri bwa rwego gufasha igihugu mu rwego ya brand yawe ifashije igihugu mu bana b'Abanyarwanda. Mbabwiza ukuri Kiyovu ngiri hano urebe imyaka imaze nitware igikombe, sibyo? Yewe ntabwo nkunda kubeshya, ni ibintu bintuza buri munsi baracyifuza, sibyo?
ikinyereka ko bakifuza buri munsi nibaza amateka ashakira umu-entraîneur wamaze kuva mu 94 après génocide yakorewe abatutsi, umu-entraîneur wamaze umwaka saison muri Kiyovu ntabwo barenze bane. Mu myaka 25 Kiyovu ishaka ifite imaze gukoresha abatoza barenze 50. Ni benshi cyane. Ni ukuvuga ko buri munsi bifuza gutsinda bitari ntabwo ari bibi, ariko nibi bakavuga ati tugomba gutsinda, tugomba gutwara igikombe, ariko icyo gikombe wagiteguye ute? Wavuye hano, wavuye kuri A uzageza kuri Z ryari kugira ngo utware igikombe? Ni gute uzava muri niba dutangira shampiyona muri juillet, muri preparation ya shampiyona uzageza muri juillet yindi wishyura imishahara yose? Birashoboka. Bizageza muri intuza ugifite babakinnyi, bizageza muri iyo ntuza ugifite wa mutoza. Eske projet wakoze wayikoranye nande? Umutoza mwakoranye iyo projet? No, equipe zacu zose niko zibayeho. Umutoza bareka kwishyura umuntu abakinnyi atabona umusaruro bakirukana umutoza, kandi akenshi si ikibazo cy'umutoza, nta mikoro. None wenda tunasoza Farjala, ndagira ngo nkubaze, twabonye reaction z'abantu zabaye nyinshi, bafite ibintu byinshi bavuzeho. Hari abantu bavole, hari na discipline nyinshi cyane abantu bari kwandika bavuga ese koko Azam amarembo arakinguye, abantu barabagana, biragenda gute? Sinzi niba mubasha guhaza abantu bose bari gusaba ubufatanye, ariko nanone bijyanisha no kuvuga ngo ese koko mwebwe nka Azam mwatinyura n'abandi bafatanyabikorwa cyangwa se n'abandi bantu bashaka kuza gushora imari yabo mu mupira w'amaguru mu Rwanda? Ni isoko mu by'ukuri umuntu avuga ko umuntu yajyaho, kuko muri business nta soko ritagira risk, ariko se ni isoko ritanga icyizere? Urakoze. Niba unyemereye ngire correction gatoya ku byo ko cyaravuze, none nkomereze kuri icyo kibazo. No gushimangira ibyo yaravuze, ariko najya inama nyigira ama equipe ari Kiyovu n'abandi bose, kandi bafite naho bashobora kwigira. Ariko ndajya inama ntanga urugero rutoya kuri equipe abantu benshi dushobora kuba tuzi turi mu mupira wayo, ni Barcelona. Mu myaka ntazi uko ingana, wenda giye maze nyireba ko cyashobora kuba anduta yarayibonye kenshi n'abandi, ariko umupira tuzi wa Barcelona ntabwo ujya uhinduka. Harimo Messi, mbere ya Messi na nyuma Messi uzakomeza gutyo, n'abandi benshi bagiye batandukana. Icyabayeho ni iki? Kandi n'ikipe y'abafana, abasocios n'abafana. Yes. So icyo numva dukwiye kubigiraho, kandi natwe bishobora kudufasha muri equipe zacu, twubake systeme zacu mbere yuko twubaka abantu. Coach aze ahinduke, umuyobozi aze ahinduke, it's fine, ariko systeme ibe yubatse. Ivuga ngo twebwe nibyo yavugaga, politiki yacu navugaga mu Rwanda, mu mbore nakuje ko niko bigomba kugenda. APR ni urugero rwiza dushobora kumeza gufatiraho. Ubuza abatoza 20 n'abanyuze muri Kiyovu. Muri APR sinzi ko bangana, ariko ntabwo ari umwe, nabo ni benshi. Ariko ni gato uzasanga kubera ko haje umutoza runaka ya miyoborere ya APR kwa kundi bakora ikipe yabo ngo byahindutse. Ngo kuko haje umutoza ntazi umuzungu umeze gutya, yavuze ati genda shaka ko tuzana mu banyamahanga. Icyo biyemeje nka system bubatse niyo ngiyo. Perezida wabo ahinduke, vice president ahinduke, umunyamabanga ahinduke, umutoza ahinduke, ariko system ni ya yindi. Iki kirakenewe cyane mu equipe yacu. Bashireho system, imbaraga nyinshi y'amakomite ariho ubu ngubu, niyubake system. Bo uko bazahinduranya ibyo ntacyo bizabitwaye. Iyo ni inama gusa najyaga. Ngarutse ku cyo warubajije. Yes, imbere na mbere za turafunguye, turi muri business. So nta narimo muri business ufunga kandi ukeneye gucuruza. Wari wese twavugana buri gihe tukasanga ko twese tufitemo inyungu, rwose turafunguye, kandi nta nubwo tubaniye muri football gusa, twaranabigaragaje turi muri basketball na Patriot, kandi tuzakorana n'abandi. Ariko noneho izindi company y'abandi bantu, icyo nababwira nta nubwo ari ibintu mbibutsa, ko ndabizi ko company zindi ziraho hanze zose zirabyifuza, ariko nkuko nakomeje kugenda bivuga, aho dutandukanira dushobora gutera intambwe kuvuga ngo reka tubegere bariya tubaganirize, ariko hari izindi company zitegereje ko bariya batera intambwe bakazi iwabo, kandi bakeneye gusobanukirwa kurenza uko twe dusobanukiwe. So nkasaba rero ama equipe muri siporo zitandukanye niba packaging neza ya produit yabo, bayihe ibituma bikurura abantu, ko mbere yuko ukora igicuruzwa cyangwa kigurwe, ukora icyo bita no gucreate demand, ukora ku buryo abantu bari bubishake. So gikore ku buryo abantu bari bwifuze kuza kugifata. Hanyuma kuri football by'umwihariko, uretse ko ushobora no gukora no ku zindi siporo, turenge gusa kumva ko football ari iminota 90 mu kibuga. Football irenze ibyo ngibyo.
il faut ko wa mukino ya Kiyovu iri bukine n'indi kipe na APR wa munsi bari bukore match ntibarebe gusa iminota 90 mu kibuga irirebwa n'abakinnyi n'abatoza ariko abategura barebe ibirenze aho ngaho bamenye ko uwaje aho ngaho akeneye kugira icyo arya akeneye kugira icyanywa akeneye kuba ashobora kuzana n'abana bagakina hari bagakora ibindi ibi byose ni ibintu bikreya demand kandi bigatuma nabo bibonamo inyungu murakoze. Reka dushimire rero Ndagano Farjara akaba ari umuyobozi wa Azam Media hano mu Rwanda ari nawe uhagarariye nyine izo nyungu za Azam na Group Bakhresa muri rusange. Dushimire nanone coach Kasa Mbungo André waje kudusangiza nawe ibitekerezo bye. Nshimire nanone Rashid Habinshuti akaba ari umuyobozi ushinzwe mobilisation ndetse no kwamamaza ibikorwa bya Kiyovu Sport. Reka nshimire nanone Gladen Coffee iba yaduhaye agakofi mu kiganiro. Nshimire by'umwihariko ekipe ngari yamfashije kubagezaho kino kiganiro. Nitwa Edi Sabiti, ikiganiro ni Cafe Sport, naho iyi ni televiziyo Rwanda, naho ubutaha.